mwibutsa ko iyo wakoze subscribe burya uba uri kudutera inkunga ukomeye cyane, ndetse nawe witera inkunga bitewe nuko natwe ntitugutenguha tukugezaho ibyiza gusa. Rero tudatinze ahangaha uraza hano hasi, hano haba hari search, wakande, hanyuma ahangaha rero icyo ukora uraza n'ubundi hano hejuru hano muri search ugasacingamo izina ry'umuntu uzwi cyane kuri TikTok, umuntu ugira abantu benshi bamufollowinga kuri TikTok. Ni urugero navuga nka Kabilame ni umuntu ufite abafollower benshi cyane, nkeka ko hari yigeze no kujya abaho wa mbere ku isi ufite abafollower benshi kuri TikTok. Rero niwe dusacinze, ureba umuntu nyine ukurikiranwa cyane akaba ari we usacingamo, hanyuma ugakura ibyo tugiye kurebera hamwe. Uvuga ngo turategerezaho gatoya, ni connection kugenda gake ariko turihangana. Nkwibutsa ko kandi nimba ukeneye no kuba wamenya izindi byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga ndetse n'ibijyanye n'uko wakora amafaranga kuri internet, ushobora kuba wabimenya mu kanya nk'ako guhumbya rwose. Ose subscribe kuri Gilbex TV gusa. Iyi Gilbex TV rero ibyo byose niho bibera rwose. Iyo wakoze subscribe ntacyo watuburana, amakuru yose ukeneye kuri ibyo ngibyo turayaguha. Ikindi kandi ushobora no kuba ushaka no kwagura Instagram yawe, nawe ushaka kugira abafollower benshi, naho watugana twabigufashamo, naho ndetse no kubategura video ibyigisha uburyo ki ushobora kuba wabona abafollower benshi kuri Instagram. Ahangaha rero Kabilame wacu nguyu twamubonye, twamugezeho. Icyo urakora nyine uramukandaho muri account ye, turategereza naho gatoya. Ngira ngo rero murimo murabibona, uyu Kabilame ni ukuvuga ngo afite ni ukuvuga ngo Kabilame ni kubibona ko afite abafollower 155 n'ibice 3M. Noneho afollowinga abantu 78. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha icyo uraza ugakora, urabanza umufollowinge wubwe kandi kuri follow, hanyuma nurangiza ujye na hano ngaha mu bantu afollowinga ukandeho, yategereza. Ni ukuvuga ubu nibwo buryo bushoboka bwo kuba mu buryo byewe. Hari n'ubundi bwinshi, ndetse nkwibutsa ko unakeneye gusobanuza cyangwa se wumva ubona ubu ngubu buzagutinza ukaba ukeneye n'ibyo turabikora. Kuri nimero ya WhatsApp ndaza kugusigira muri description, hanyuma nkagusobanurira. Ikindi ushobora no kuba ubona ubu buryo weho buri kwanga wakoresha n'ubwo bundi bugiye akago sinabona uko mbabwira, ariko ukeneye nabwo kubumenya wanyandikira kuri nimero ya WhatsApp ndaza kugusigira ubundi nkabugusobanurira. Ahangaha rero icyo ukora nta kindi, uri kubona aba ni abantu bagiye bamufollowinga. Ahangaha rero icyo ukora nta kindi, nawe ugenda ubafollowinga bose, uhita ufollowinga abo ushaka, ukagenda ubafollowinga, genda ubafollowinga. Rero iyo umaze kugira umubare wifuza bitewe nyine n'uko ubishaka, urongera ukagaruka inyuma, hanyuma ukagenda wongera ubafollowingura ko abo wari wafollowinze, ugahita ukanda kuri unfollow nyine ukagenda ubakuraho, genda wongera ubakuraho. Ibi ngibi nyine nibyo ugenda usubiramo inshuro zose, kongera n'ugasubira hejuru, kongera ugatangira ukajya ubafollowinga wongera ubakuraho, gutyo nibyo tugiye gukora.
ni ibingibi ukomeza usubiramo ukabisubiramo inshuro nyinshi, ugiforowinga wundi baforowingura gutyo hanyuma ibingibyo rero ugenda usubiramo buri kanya hanyuma ukajya n'igihe wifuza. Nk'urugero rero reka tugaruke inyuma wenda turebe ko hari ikintu kiyongeyeho. Mbibutse ko twari dufite abaforowa 18, ubu noneho tugiye kureba ngo ese tumaze kugezamo bangahe. Reka tugaruke inyuma, turasubira inyuma nk'ibisanzwe tujye muri akawunti yacu. Tayari ahangaha naranajya kure nako hano ngaha hamaze kuza notification 5. Ahangaha uri kubona ko turaza turebe, uri kubona ahangaha bari kuvuga ngo uyu munsi hari abantu benshi, uri kubona uyu nguyu ni uwa mbere. Aba bose uri kubona ko bari kugenda baza bamforowinga ari benshi, dore aba bose n'abayise bamforowinga kano kanya. Rero nituza tukareba hano ngaha kuri akawunti yanjye, mbibutse bari 18 ngibi. Nidukora rero refresh, refreshinge, ariko ngira ngo muri kubibona, ariko kanze wenda nidukanda ku baforowa bacu katurebe ko bari buze bahise biyongera koko bagiyeho bariya. Warangiza nyuma yo kubyitaho nyine ukabibonera umwanya ukajya ubikora inshuro nyinshi cyane zishoboka. Ibyo iyo umaze kubikora abaforowa rwose baraza ku bwinshi. Uri kubona ko rwose new aka kanya message zize kano kanya, uri kubona ko notification zaje kano kanya, abaforowa 5 bahise biyongeraho mu masegonda make cyane rwose. Ahangaha rero nuvuga ngo ibi birakora neza 100%. Reka rero